Muraho neza. Wari uzi ko kurya umunyu mwinshi bishobora kwangiza ubwonko, impyiko ndetse n'ibindi bice bitandukanye by'umubiri wawe. Muri iki kiganiro turagaruka ku ngaruka mbi zitandukanye ziterwa no gukoresha umunyu mwinshi. Umunyu ni ingenzi mu mikorere myiza y'umubiri w'umuntu. Ukaba n'ikintu gikomeye mu mateka y'isi, kuko mu bushakashatsi bwerekanye ko abasirikare b'Abaromani bahabwaga umunyu nk'igice cy'umushahara wabo. Ndetse murabizi ko mu mateka y'ibihugu bitandukanye bya Afurika hari aho umunyu wakoreshwaga nk'ifaranga dukoresha uyu munsi, aho wajyanaga ibintu bitandukanye ku isoko bakakuguranira bakaguha umunyu. Iyo umuntu arya rero umunyu ku rugero ruto cyane bimuteza ingorane. Ariko kandi nanone niyo umuntu arya umunyu ku kigero kiri hejuru nabwo ni ibibazo bikomeye. Nubwo umunyu uri ku rugero rwiza ruringaniye ugira akamaro mu mubiri w'umuntu, iyo umuntu ariye mwinshi bimuviramo ingaruka zirimo kurwara indwara zitandukanye zishobora no kumuhitana mu gihe ativuje neza. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS rivuga ko umuntu adakwiye kurenza hagati ya garama 5 na garama 6 z'umunyu ku munsi. Ni ukuvuga garama 2 n'ibice 4 za sodium. Bisobanuye kandi ko iki kigero wakiwanisha n'akayiko gato kamwe bashyirisha isukari mu cyayi. Muri iki kiganiro tubahaye ikaze nk'ibisanzwe. Tutaratangira twabibutsa gukanda subscribe ku bantu bashyashya, abayikoze kandi mugakomeza gusangiza abandi kuri ibiganiro tubategurira kugira ngo bigere kuri benshi. Naho njyewe ubibategurira nk'ibisanzwe nayo bibagezaho ndi Ntakiruta Imana Japhet. Ingaruka ya mbere igera ku bantu bakoresha umunyu mwinshi urenze urugero rwateganyijwe. Umunyu mwinshi ushobora kwangiza impyiko zabo. Umunyu mwinshi utuma umubiri ubika amazi. Kugira ngo umubiri ushobore kugabanya umunyu umuntu yariye, biwusaba kubika amazi. Icyo gihe rero bisaba ko impyiko zikora cyane kugira ngo ziyungurure amazi y'umurengera ari mu mubiri. Mu gihe mu maraso y'umuntu harimo amazi menshi, bituma imitsi yitwa imijyana cyangwa se artere ikora cyane ku buryo budasanzwe. Ibyo rero bikananiza imijyana igana ku mpyiko. Uko kunanirwa gukabije kw'imijyana gutuma yangirika, bigatuma n'impyiko zirwara iyo zitavuwe neza. Zigeraho zikananirwa gukora n'akazi kazo, bikaba byahitana umuntu. Umwanya wa kabiri, umunyu mwinshi ushobora gutera umuvuduko w'amaraso ukabije. Iyo umubiri w'umuntu ugerageza gufungura umunyu uri mu maraso wifashishije amazi ugumana, bituma ingano y'amaraso anyura mu mitsi yiyongera. Ubundi bavuga ko umuvuduko w'amaraso ukabije iyo bawurebye uko umutima bawumenya barebye uko umutima ukoresha imbaraga nyinshi kugira ngo winjize amaraso mu mitsi y'imijyana. Iyo imitsi y'imijyana ibaye mito, bituma amaraso anyuramo bigoranye. Iyo uwo muyoboro wagenewe kunyuramo amaraso mu mitsi ubaye muto cyane, byongera igipimo cy'umuvuduko w'amaraso. Igikurikiraho rero ni uko iyo mijyana ishobora guturika cyangwa ikifunga. Iyo bigenze bityo, hari ubwo umuntu ahita apfa cyangwa akangirika imyanya ye yo mu nda, nabyo bikaba byatuma umuntu asiga ubuzima. Ku mwanya wa gatatu, umunyu mwinshi ushobora gutera indwara y'umutima cyangwa se heart attack. Kwiyongera k'umuvuduko w'amaraso byangiza imitsi ijyana mu mutima. Akenshi ikimenyetso cya mbere cyerekana ko imitsi ijyana mu mutima yangiritse ni ukurwara indwara ya angine.
no kubabara mu gihe umuntu akoze imyitozo isaba imbaraga. Iyo icyo kibazo cy'amaraso atagera ku mutima gikomeje, hakurikiraho kubura umwuka mwiza wa oxygène, nyuma bikangiza imyanya y'umutima. Umunyu mwinshi uganisha ku iturika cyangwa ifunga ry'imitsi y'imijyana igera cyangwa se igeza amaraso mu mutima. Igice cy'umutima kitageramo amaraso kirapfa, hagakurikiraho kuba umuntu yarwara umutima bitunguranye cyangwa se heart attack. Ku mwanya wa kane, kurya umunyu mwinshi bishobora gutera ibibazo by'ubwonko. Kwiyongera k'umuvuduko w'amaraso byangiza imitsi y'imijyana igemurira ubwonko. Iyo utunyangingo tw'ubwonko cells tutabona umwuka mwiza oxygen, turapfa cyangwa ntidukore neza. Ibyo bikaba byatera indwara yitwa dementia mu cyongereza iterwa no kuba ubwonko burwaye cyangwa bwarakomeretse. Umuntu urwaye iyo ndwara arangwa no kwibagirwa cyane, guhinduka kw'imiterere personality, agatangira gutekereza mu buryo budasobanutse. Akurikiraho guturika k'umutsi wo mu bwonko stroke. Iyo ibyo bibaye, amaraso akwirakwira mu bice bitandukanye by'ubwonko. Ibice by'ubwonko byamenetseho ayo maraso birapfa. Kugenzura ingano y'umunyu umuntu arya byamurinda indwara ya dementia ndetse na stroke. Ku mwanya wa gatanu, hari ibyago byinshi cyangwa se bikeya bitewe n'uburyo ukoresha umunyu. Ibyo byago mvuga aha ni kanseri. Nubwo isano iri hagati y'umunyu na kanseri ari nto, ariko irahari. Kurya umunyu mwinshi urimo sodium bitera kanseri y'igifu. Niba ari ikibazo giterwa n'indyo mbi itarimo imboga n'imbuto, ubushakashatsi ntiburabisobanura neza. Gusa abantu barya umunyu mwinshi nibo bakunda kugira agakoko ko mu bwoko bwa bakteri kitwa H. pylori. Aka kakaba kagira aho gahuriye na kanseri y'igifu. Ikindi kandi, kurya umunyu mwinshi bitera umubyibuho ukabije obesite. Uwo mubyibuho ukabije nawo ushobora gutera kanseri. Kugabanya ingano y'umunyu umuntu arya byamugabanyiriza ibyago byo kurwara kanseri. Kurya umunyu mwinshi byatera kandi indwara y'amagufa osteoporosis, bivuze kwangirika kw'amagufa uko imyaka ihita. Hari impamvu zitandukanye zatera osteoporosis, harimo kudakora imyitozo ngororamubiri no kunywa ibinyobwa birimo soda. Gusa uko umuntu arya umunyu mwinshi niko atakaza calcium, kandi calcium ni ikomeza amagufa. Iyo amagufa abuze calcium arushaho koroha, kandi iyo amagufa yoroshye aba ashobora no kuvunika byoroshye. Kugabanya ingano y'umunyu umuntu arya no kongera ibiribwa bikungahaye kuri calcium na vitamin D byakumira indwara ya osteoporosis. Umunyu uraryoha nibyo, kandi unafasha mu mikorere y'umubiri w'umuntu. Ariko ikibabaje ni uko hari abantu barya umunyu ukubye kabiri uwo bemerewe kurya ku munsi. Nyuma yo kumenya ingaruka zo kurya umunyu mwinshi, birakwiye ko abantu biga kugabanya umunyu, bakirinda kujya bategura uducupa tw'umunyu ku meza, kuko hari abantu bongera umunyu mu byo kurya bataranabiryaho kubera akamenyero gusa. Ikibazo gikomeye cy'umuvuduko w'amaraso ni uko ari rwica ruhoze cyangwa se silent killer. Abantu benshi bamenya ko bafite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso ukabije batinze. Ibyiza ni uko abantu bajya bipimisha umuvuduko w'amaraso kenshi, bakagabanya ingano y'umunyu barya. Ibi bizagufasha binakurinde
guhura n'izi ngorane zitandukanye twavuze haruguru. Bityo ibyo byose bizakugeza ku buzima buzira umuze. Turabashimira kuba mudukurikira kuri channel yacu ya YouTube, tubibutsa gukanda subscribe ku bantu bashyashya kugira ngo mukomeze muryoherwe n'ibiganiro tubagezaho. Turabashimiye naho.